rwose kandi abavuzi ba gakondo bakabikora. Nk'izo nda ziba zarazinzwe ushobora kujya kwa muganga bakavuga bati umwana ntashobora kuvukana kukubaga, kandi bashobora kukubaga ugahita upfa. Ariko abangaba bafite imiti yabo bakoresha, umwana akavuka nk'uko bisanzwe, umubyeyi ntagire ihungabana, umwana ntagire ikibazo. Ariko kwa kukubaga urumva hari ikintu ubutanye. Ni urugero mbese ntanze. Itandukano rihari ni ringiri, nuko abantu bagaruka hano kudushimira bakatuzanira ibyinshi byo kurya dukoresha, ibyinshi dukoresha byo kunywa hano mu rugo twifashisha mu buzima busanzwe, ibyinshi tubizanirwa n'abarwayi ariko tutarabibatumye, ahubwo kubera ko bishimye gusa twabafashije. Kose umukecuru n'ubu ngubu arahari, nawe yatanga ubuhamya kuko ibyo bintu byari byaramuzonze cyane. Nyuma yaho noneho kugira ngo mbone ko wenda atari ubwesikoro, kwa kundi bavuga ngo Imana nayo ikiza umuntu, ngo umuganga akabyitwaza, umugore wanjye yaje kujya kunda, ayimaraho iminsi 7 kandi bise biza atarabyara. Ari ku Muhima nza kureba haba inshuti arambwira ati ahubwo waratinze, umuntu yanagupfana kandi mfite ubushobozi. Yampaye umuti. Musore, ndagira ngo nawe tuganire amakuru yawe. Makuru ni meza. Urakomeye? Sidakomeye cyane kabisa. Ko tugusanze hano kwa haba inshuti se kuri uyu mupfumu cyangwa kuri uyu muvuzi gakondo, biterwa nuko umuntu abivuga, bite byawe ko tubona ari umusore wibereke? Okay, hano kwa inshuti abantu bavuga ni kwa mupfumu, ako ni kwa Jean Pierre haba inshuti ko kwa Nsanzi. Simpamvu nageze naje kwivuza. Waje kwivuza iki? So urambona ndakomeye. Ariko burya hari ibibazo abasore tugira, sibyo? Bitewe n'ibihe tubamo. Swate nkagiye ikibazo nagize kwanza kwikinisha. Kwikinisha umuntu abikora bitewe n'ibiharimo. Aya byisha kwiyabagize. Cyase nani kwirezwe kwikinisha ni nibikorwa kugira ngo nikorwa ukora kugira ngo ukangure imyanya y'imona gitsina kugira ngo nawe ugiye gute abyo ugira ubushake. So nibyo byambayeho cyane. Sifite wese wabibayemo nko mu gihe kingana iki? So je nani nabibayemo sibyo, nabemo igihe kitari gitoya. So ndi ku ishuri. Warize so? Ya baba. Okay, nakufite amashumisha ko narize. Ntacyo singombwa wenda no kumenya ayo wize, ariko tumenye ko wize, ko dusanze ari umuntu usobanutse, tuba tuzi ko n'ibintu ari butubwira ari ibintu bisobanutse. Ni ibibazo ki byakubayeho byatumye ujya muri ibyo? Dore cyambere. Sibyo? Icyambere nuko ngewe navuye mu ntara, sibyo? Dushaka amafaranga mu cyo Kigali. Maze kose kwashaka rero agitaboneka swate business ushaka gukora urumva ntibikundi. Ubwo noneho birangomba ko urumva so ajya n'umugore yarantaye. Kuko kugeza umugore nefite fiance. Ubu negisi wanjye. Ariko fiance n'umugore biratandukanye. Ubu nuvango nani bya fiance ubu negisi wanjye. Ubu negisi wanjye. Byatewe n'iki byo nyine kuki yakwanze? Twageze turaganira mbwati wowe rero ndabona nteko kubona neza. Ndabona nta gahunda. Nta gahunda ati mbabara cyane. Ndavane kusimo kabyara mwe kuko bigenze gute. Kabati rwose akangurira ipataro. Zikamambiri. Umva zigura 7000 seri. Sibyo? Niwazinguri. Ariko nige nanze kujya kwenda kuzambara. Kuko niwazinguri. Zigura 7000 sibyo? Beba ndavane kusimo kabyara koko. Uko aje buri gihe tugira akapikaya. Bisobanure neza ntaga abantu bari kubyumva. Ni kiye kibazo wari ufite? Vango sibyo we yazaga urumva akambwira ati akuse wowe bakaza agateka twarya urabize abasore sibyo, abasore nabana kwinani n'ubyiruko kibaraza. Okay uri umustar, okay sawa come on kwese mukagira kugipangu mukenjoyinga mukateka mukagira gute urumva akshinyuma muze kurya ni frite. Okay sawa mukagira nyine mukishima. Hari ibyo mbona wakomeje uri gutsinda. Ese ntago wamugereraga ku ngingo bimeze bite? Ibyo ndi gutsinda uvuga ngo yarazaga tugateka tukarya sibyo. Nagira nyiri kuvuga ngo ntikarahagwe.
atereka akose sheri tari ko nzaje kureba atereka ngo iki ngo ugiye ngo ntabwo nkunda rero wowe vango ndakurahiye rwose urumva abana kabyihorera no arambwira ati noneho sibyo tabona rero ntazi gahunda ufite ngewe ndabona ese turagira ku ngengo bikarangira okisawa ndavana ariko ubundi mu biki noneho nza kuko nkoresha internet nza kujya kumbuga nkunyambaga nabonyeho hari barukangana nabandi bose nabo nabe ngo basarongo nabandi urumva ngo sinakumbyuka neza ariko ngo kiravuba ngo sinzi ngo akungusha ngo kiravuba ngo kora sezike sibyo ibyo ikintu kibona ndabana eske none bitewe nuko nenuye iriya iyo ngiyo zanyacyonga ndavuga nti eske bure ko akujya mu Bugesera reka nzi Kigali ndaza umuvandimwe bamita Bicu Jean Pierre ngiye ikintu natinye kimwe nahageze naje ndabaza nave kuri moto hamwe ngo na sezike va kuri moto nsaga umuntu yambara amashati y'umweru gusa niko bambwe ati tumura amashati y'umweru kwa mupfumu njye bambwe kwa mupfumu bambwe kwa mupfumu ati yego ndaza bambwe ati biti jam ngwino ndagenda ndica bambwe ati wo turikinisha sha nuko yambwiye ariko nkanga kuko ngere ibereka ndi umwana bo ankubita umuti yambwiye ati hari kunywa n'uwifu tari kureka ngushakire uwifu nane wo kunywa uzagaruka ejo akava uyu muvuzi kuko ndaje muzongere garuke koko ndiramantara bane kuri muvuzi ndaje amfashe ngo uzagaruka ejo nyuma unaragarutse ewa ankubita umuti kera kumfashe telefone nkahamagara nkamabengeza ukumva ukuntu avuga ati yobo muhamagare wumve akoraho rikaka yobo mbwira muhamagare nta miyaga nubwo bitari ngombwa ariko ajyaye mbwira muhamagare so vanke nibyo kabisa kumwe muhansanze nishikubwa ni yewe nyagasani rwose byabaye ngombwa ubu ngubu hagaze bwuma ntari mfungwa n'umukandana rwumva nuko nta mutima mubi sasa nitwe nta mutima mubi hari igihe abantu babyumva gutya bakumva ko ari nk'ibintu byo kubeshya by'imitwe byo kukogeza umuntu kandi ntacyo ashoboye so none aba bivuga nabataragiye ku muganga sibyo nkuko nk'urugero sibyo bavuga ngo abanyerondo ngo amafaranga tuyishyura ubusa n'ibishingwe abanyerondo bo barabaryamye nane abaturage barabaryamye abanyerondo sibyo bo barabakanuye so ruvuga ngo nimba ari umurenge sibyo nimba ari umurenge cyoze cyo barahariye bose bazaza hariye ntabwo bazajya hariye so ruvuga ngo rero n'ibyo byose Abinshuti Jean Pierre rwose umuti original so ruvuga ngo nene se ngo umudugudu ngo wagukanaka nk'urugero sibyo abashoba hano sibyo bajyariye urumva se biragoye cyane kusobanura kwanjye biragoye cyane ndabona uri no mu bineza byinshi cyane nta kibazo kabisa ubu ngubu umukunzi wawe ntabwo akivuga ati uriya muntu ntamwanga umukunzi wanjye ahubwo umbabarira abanyamakuru ndabazi ntubishyireho urumva kuko urumva abanyamakuru ariko bishyirire ariko abanyamakuru ndabizi abimenye sibyo ariko nawe abwaze ati utanga ubuhamya avuga ati tereruye kuko nacyo tukigirana n'ubu reka kumuhamagara nzega igirana n'umuhamagara buri reka twongere tubashimire cyane muri ab'igiciro cyinshi cyane tubashimire ko mukurikira ibiganiro byo mubavu.com kimwe n'abasura ikinyamakuru cyacu umubavu.com mugasoma inkuru zitandukanye tugenda tubagezaho mugakurikira n'ibiganiro bya hano ku mubavu.com n'umubavu TV online muri ab'igiciro kinini cyane turabakunda cyane tuzirikana umusanzu muduha kandi turabibona rwose nubwo hari abagenda bashaka kuvanga ariko abo ntago tubitaho kuko iyo ufite intego ufite aho ushaka kugana ufite ibyo ushaka gukora ntabwo abo ngabo bitaho abacantege ntago ubitaho ahubwo wowe ukomeza gutumbira icyerekezo wihaye ukomeza gutumbira aho ushaka guhusha aho ushaka kugera nicyo ureba reka twongere tubashimire cyane rero nyine muri ab'igiciro cyinshi cyane nkuko nari mbivuze turabakunda cyane kuri iyi nshuro ntizimbye mu magambo abantu wenda batangiye bareba
barimo barabona imbere yacu hari umugabo, barabona ibintu bisa nk'imiti, mbese ku giti cyanjye reka mvuge ngo wagira ngo ni muri farumasi, ariko baraza kuza kutubwira neza, batubwire bimeze bite. By'umwihariko umuntu turi kumwe mubona kuri kamera yo Mubavu TV, ngenda mwita umuvuzi, ninshaka mwite n'umupfumu, wenda nawe araza kuza kutubwira iryo yemera, ariko icyo tuzi cyo nuko atari ubwa mbere hano ku Mubavu TV. Ni umugabo uvura abantu, wenda ntago ndibuze kumuvugira ngo avura kuko ngewe wenda simbizi neza, wenda arabibasobanurira. Ndagira ngo atangire atwibwire amazina, ninde uri kuri kamera yo Mubavu TV, ukora ibiki. Kandi turanabashimiye kuza gusura ahangaha iwacu dukorera. Ni karibu cyane rwose, tubahaye karibu, tubahaye ikaze iwacu. Iwacu haragendwa, nubwo hagendwa n'abarwayi, hakagendwa n'abantu bafite ibibazo bitandukanye, ariko namwe tubahaye karibu, nta kibazo gihari rwose, ni karibu iwacu. Nge rero nkaba ndi umuvuzi gakondo, nk'uko yabivuze, nibyo kandi ngira ngo muri kubibona ahangaha iwacu. Nkaba ndi umuvuzi gakondo witwa Habinshuti Jean Pierre, nkaba nkorera mu mujyi wa Kigali Nyamirambo. Ugeze kuri 40 ukabaza aho bita Sezike, niho aho ngaho niho dukorera, aho niho tuvurira abarwayi bagakira indwara zananiranye, indwara abaganga b'ikizungu badashobora kuvura. Baraza tukazivurira hano, zaba ari imandwa, zaba ari ibitega, zaba ari za nyabingi, zaba ari za gakondo z'imiryango zitera abantu, byaba ari n'ibindi byose, byaba ari abantu barwaye ibijyanye n'imisuha, barwara imisuha bakabyimba ibinyita. Ngira ngo hari tubishyize mu Kinyarwanda ni ibinyita, ariko tubyeruye twavuga ngo na amabya. Abagabo bakunze kubyimba amabya, ugasanga rimwe ryaruse n'ikirayi kimwe kinini, cyangwa se ryabaye nk'igicuma. Aha rero dufite imiti myinshi itandukanye, si nicyo gusa. Hari abantu bohererezwa amahembe, bohererezwa ibitega, abantu bohererezwa ibindi bintu, byaba ari amashitani, byaba ari za nyabingi, cyangwa se gakondo z'imiryango zikabatera. Aha tubafitiye imiti ikomeye rwose, ikomeye cyane, kuko hano iwacu ngira ngo gukira ntabwo umuntu arenze icyumweru, nta nubwo bivuga ngo umuntu azamara ukwezi aza gutwara imiti, hoya ntabwo bibaho. Ni iminsi mikeya cyane, itari myinshi cyane, umuntu akaba arakize bikarangira. Ngira ngo rero umunyamakuru hano, umunyamakuru Mubavu, ni karibu iwacu rwose. Nkuko warumbwiye ngo hari wadusuye, nagira ngo nguhe karibu, binagaragare ko ngwaye karibu. Nibyo rwose, indwara zo ni nyinshi dukora, kuko tuvura, kuko hari igihe usanga dufite imiti myinshi, kuko usanga hari abantu bafite ibibazo bitandukanye. Umuntu, umugabo wanjye yaragiye, umugore wanjye yaragiye, dufite imiti hano ishoboye. Ni ukuvuga ngo ku bantu batandukanye n'abagabo, abantu batandukanye n'abagore bakagenda, abo bose turabafasha bagakira. Abafite inyatsi nabo, cyangwa se ibitega bateruzwa na gakondo z'imiryango, cyangwa se imiterekere ituruka ahandi hantu, abo turabavura bagakira 100%. Ntabwo ari igihe gitoya, kuko hano hari umusaza mperutse gufashiriza umuhungu we, afite ibibazo by'amagine. Yarasaraga akirukanka, agafungura amazu, akamena ibiki, akagira gutaha, twaramuvuye yasaze, arakira neza burundu. Ngira ngo uwo musaza nawe murahahuriye, nawe yaje kudushimira, yatuzaniye igitoki. Ngira ngo hari muraza kuza kumubona, atubwire n'uburyo umurwayi we twamufashije agakira, n'uburyo amerewe. Si nicyo gusa, tukaba dufite n'umuntu w'umusore ahangaha, nawe ni benshi, ariko ndavuga bake kuko bose ntibabasha kugaragara ahangaha. Tukaba dufite kugira ngo tugaruke, wenda utubwiye kugira ngo abantu babyumve neza, n'abantu bashobora kukugana bavuge bati ngiye kwivuza iki. Niba bishoboka watubwira ku murongo, ukatubwira uti ibi ndabivura, kugira ngo umuntu wakwiyumvamo ko hari icyo wamufasha, aze avuga ngo ngiye kwivuza iki. Nkuko rero natangiye mbivuga, kandi nawe ukabumbajije icyo kibazo cyiza.
abantu benshi baba bafitiye amatsiko cyangwa se baba bararwaye bakabura aho bashobora kubyivuriza, ariko nk'indwara cyane hano tuvura ni nyinshi ntabwo nazivuga zose, ariko navuga nk'abantu baterwa n'imandwa, abantu baterwa n'abazimu, abantu baterwa na za nyabingi, abasazi batewe n'ibitega, abo ngabo hano iwacu nako kanya ni ibintu bitwara igihe gitoya, cyangwa se abantu bafite inyatsi, abantu bafite imivumo gakondo karande ituruka kuri za mandwa, ndi kuvuga kuri bya bitega, ndi kuvuga kuri ya miterekero. Ntabwo ari ngombwa ko abantu bajya mu rusengero ngo bajye kubamo baturemo ngo bazakira imandwa, bazakira ibitega. Aha iwacu ho nako kanya nk'uko abashima nabo bari buze kuza kubivuga ahangaha, ndetse n'abandi batabashije kuboneka ariko nabo bazaboneka. Si nicyo gusa, noneho tukagira nicyo bita gutsirika. Hari abantu boherezwa ibitega, bakoherezwa imandwa zikabapfumagura bakaribwa mu ntugu, bakaribwa mu nda, bakaribwa imandwa zikarara hejuru y'inzu, zigatera amabuye, zigatera ibintu bimeze nk'amasaka, cyangwa se bakagira imandwa zikajya mu maguru, abantu ntibabashe gutambuka, ntibabashe kugenda kubera za mandwa, cyangwa se umutima ugatera cyane bitewe kuri za mandwa, umuntu akajya kwa muganga wa kizungu bagafata ibizami bakagira gute, ariko bakarangira nta kintu babonye. Aha rero ndabavura ako kanya. Si nicyo gusa, hari abantu batagira santima biturutse ku bintu byinshi. Abantu badafite santima bitewe wenda uko bavutse, bafite icyo gice cy'ubwonko bushinzwe gukora imibonano mpuzabitsina kidakora neza, cyangwa se abantu barozwe bazinzwe ubugabo, ugasanga ati sinshobora gutera akabariro ngeze ahandi hantu, ngaterera mu rugo ahandi nahagera ntibikunde. Abo ngabo umuti wabo urahari kandi gukira ni igihe gito cyane. Si nicyo gusa, hano dufite imiti myinshi itandukanye, nkuko navuze ngo kugabanya urukundo rurenze. Ugasanga umuntu arirukanka inyuma y'undi, sinshobora kuruka ntamubonye, ndamuhamagara telefone akayikupa, mfite ikibazo, byagenda gute? Aha ngaho urahagera bitewe n'ibyo uri gushaka, tukaba twawugabanyiriza urukundo rurenze. Wa muntu washakaga ukunda cyane tukabigukuramo tukabimushyiramo. Murabona aya mazina ari aha ngaha, aya mazina n'amafoto biri aha ngaha. Aha turabikora rwose, aha ngaha turabikora ku mazina. Aya ni amazina y'abantu babaje bafite ibibazo, usibye ko abari ibanga n'ubundi ntabwo bapfa kuyabona, niyo mpamvu tuba twagize ku buryo atagaragara. Ayo bayazanye ngo bigende bite? Aha ngaha urabona iri hembe riri aha, ukabona n'uyu musaraba uri hano, uri aha ngaha. Uyu ni umuti twifashisha, ni imbaraga twifashisha. Ni ukuvuga ngo abafite ikibazo cyo kuvuga ngo umugabo we yaragiye, umugore we yaragiye, noneho akavuga ati namubona gute, undi muntu arashaka kumutunga, umuntu yaramuntwaye, noneho yatuzaniye amazina gusa, ntago ari ibintu birebire, utuzanira amazina yonyine. Ntago ari ngombwa kukubwira ngo uzajye kumureba hatuye, ngo umusuhuze, umukoreho, ugira icyo umuha. Oya, utuzanira amazina gusa. Wamara kuyazana, noneho wa muntu uri gushaka we aza kugushaka, waragaruka agataha, akagaruka mu rugo. Kandi ni benshi tumaze kubifasha, bamaze kubona ibisubizo rwose, ubu bicaye mu rugo batuje. Ngira ngo nabo bazatanga ubuhamya. Bamwe harabo turi kubwira uti se ko twabavuye, muri gutinya kubivuga ngo abagore banyu batabibona, abagabo banyu batabibona, muri kubitinyira iki? Ati umugabo waramutse menye yuko ari nge naje hano kampa umutima akagaruka, ati byatuma dushwana bikaba ikibazo mu rugo. Ariko ubundi barahari, harimo abemera kuzatanga ubuhamya, kuko turabafite barenga nk'ijana. Twagaruriye abagore, twagaruriye abagabo, ubu babyaye, batuje, bicaye mu rugo batekanye, nta kibazo bafite. Si nicyo gusa, tugira n'umuti bita nyumvira. Kuri abantu bagira abantu babananiye, umugabo ntashobora kumva, umugore ntashobora kumva, ati inshuti yanjye unyihamagaye irakupa kugira ngo nzamubone biragoye. Hano mfite umuti mutoya cyane, abari gakeya cyane, witwa nyumvira, ukoresha gatoya gusa. Wa muntu ushaka, wa muntu inshuti yawe utakumva, utakumvira, bikagenda uko ushaka, ntugire ikibazo rwose. Ukira aho ngaho kuri icyo ngicyo uvuze cy'uwo muti wawe ngo nyumvire, hari abo tujya twumva binyabya kuri bene nkamwe, akavuga ati nshaka uyu muti, rimwe na rimwe wawumuha, n'izo nkuru zijya zivugwa, ugasanga umuti uramwishe. Wowe uwo muti wawe urizewe, nta ngaruka ushobora kugira? Ese ntabwo ushobora gufata umuntu ukamugira akajonjama ntiyongere kuvuga, akabinganzwa? Bimeze bite? Ibingibi rero twe dukora hano tubikora kinyamwuga, kandi tubikoze n'igihe kinini. Ntabwo iyi miti dufite hano n'ibi dukora hano ari ibintu byo gupima ngo wenda ngo bizakorere kuri wa muntu tumenye uko bikora, ahubwo ni ibintu byizewe twakoresheje igihe kinini.
ku buryo umuntu awukoresha neza rwose ntagire ikibazo, umuntu akajya mu kazi kiwe agatunganya iby'urugo bikagenda neza, agatera akabariro, agakunda abana, agakunda umuryango, kuko nicyo tuba tubikoreye, tuba tubikoze tugira ngo wa muntu ugenda agata umuryango, abana bagasigara bonyine, kuko ni mu buryo bwo kubaka igihugu rega, ntabwo ari uburyo bwo kuvura gusa ngo tubone amafaranga, duce abana amafaranga, tubace amamiliyoni amamiliyari, ntabwo ariko bimeze, ahubwo ni uburyo bwo kubaka igihugu, uburyo bwo gufasha abantu kugira ngo babashe kubana neza. Niba umugabo wagiye akagenda akagira iyo ajya, akagenda agakora akazi, agahaha, agatunganirwa, kandi icyo acyuye akaza kugicyura, kigafasha umuryango, kigafasha abana, bikagenda neza. Si nicyo gusa, kuri ibyo ngibyo urumva ko nibanze ku mugabo, ariko n'abagore nuko, n'abagore nabo, abagabo nabo turabafasha ku bagore babo, umudamu yarananiye ntabasha kumva, si iyo mubwe ntago abyumva, yagiye nagaruka, reka da, ibintu nk'ibyo ngibyo turabikora rero mu gihe gitoya, nawe tukagufasha umugabo, umudamu wawe akakumvira, agatuza, mugatunganirwa, kandi mukabyara, mukamera neza, mukarera umuryango, mukarera igihugu, bikagenda neza. ngira ngo uragaruka kuri byinshi ubisobanurira abantu, uravuga uti ese nk'umukobwa, umusore, ababuze abagabo, hari ikintu ushobora kubikoraho, abasore batabasha gutera akabariro, ibyo hari icyo ushobora kubikoraho kuko bigashoboka? Ngira ngo nko ku kijyanye no gutera akabariro, haba ari abantu bikinishije, hari abantu bikinisha, noneho bamara kwikinisha bikabagiraho ingaruka, bikabatera kurwara umutwe, kugira inzara, gusonza, kugwingira kw'igitsina kikaba gitoya, noneho hakazamo n'ingaruka zindi zo kuba yazashaka umugore, intanga zarabaye amazi kubera kwikinisha, cyangwa se nanone yajya gutera n'akabariro ugasanga ntibikunda, akaba wa muntu uvuga ngo mfatiraho, ngo ngirira uko ungenzereza. Urumva rero abo bose turabafasha hano, twamara kubafasha noneho bikagenda neza, yaba ari abo ngabo bazinzwe, wenda bijyanye mu gutera akabariro, kuko nabyo bibaho, ugasanga abantu iyo bagiye gukora icyo bita ubusambanyi, cyangwa se bafite n'inshoreke cyangwa se inshuti zo ku ruhande, usanga abantu bava gusambana, Prudence akayicyura, cyangwa se akavuga ati umudamu atandogera ku bintu byanjye byamvuyemo, ibintu nk'ibyo ngibyo. Abo rero hari abatabizi, bikababaho, byamara kubabaho bakabazinga ku buryo adashobora gutera akabariro ageze mu rugo. Abo ndabafasha, baba ari abikinishije bakakoresha amasegonda make mu gihe cyo gutera akabariro, cyangwa se kwinginga, cyangwa se abavukanye icyo kibazo cy'uburwayi cy'igice cy'ubwonko gishinzwe gutera akabariro kidakora, abo ndabafasha nabo bagakora, bakaba bazima, bakagira santima, bagashyukwa, bakagira igikorwa bakora, kandi bakagikorwa igihe kirekire, kuko urasanga hari abantu bavuga bati twe turabipa nk'inkoko, ugasanga ati ngewe nkikora ku mudamu, ati yanyegereye, ati nagiye kugira ibyo nkora nsanga byarangiye, ati umudamu avuze ati ngaho tunganya biranga. Abo rero turabafasha, mbafitiye umuti hano ukomeye cyane, ngira ngo ndibuze no kuwubereka ahari, kuko ni umuti umuntu akoresha utagira ingaruka, nkoresheje imyaka irenga 10. Ni ukuvuga ngo igihe cyawe cyo gutera akabariro kikiyongera, kandi n'ibyishimo byo gushimisha umudamu wawe bikagira ku iherezo, atari ukuvuga ngo umugabo uzarangiza gusa ngo umugore ngasigara babaye, wazaruhuka ryari. Iyo mitire yose irahari, si nicyo gusa nkuko navuze y'abazimu nayo irahari, abantu bagira ibitega biba hejuru y'amazu bigakubita bikagira gute, iyo mitire yose irahari. Wambaje n'ikibazo uti mbese abantu bagumiwe, abantu baheze iwabo bigenda gute? Aha dufite nkuko wabonye izi mbaraga dukoresha hangazi ihembe, ryaba ari ihembe, ryaba ari n'ihembe rindi, turabwifashije uburyo bwose uri kubona hano, noneho tukazingura wa muntu wagumiwe, waheze iwabo, akabasha kurambagizwa, akabona umugabo, akagira urugo, akubaka, kandi agatuza, agatunganirwa, bikagenda neza, nta kibazo rwose. Hano imiti yose irahari. Ngira ngo kuri ba bantu bavuga ngo twaragenze cyane, ba bantu bagenze cyane, bakagenda bajya mu bintu byo gushaka imiti, kujya kwifashisha abandi bavuzi gakondo, ntibigende neza, ngo babariye amafaranga, ngo barabatuburiye. Aha ntabwo twaka amafaranga menshi, n'amafaranga makeya rwose tukagufasha, kuko icyo tubereyeho ni ugufasha abantu, atari no gushaka amafaranga gusa, abantu bagakira, bakagira ubuzima buzima. Ukiri aho ngira ngo icyo kintu ukomojeho mbere yuko mubwira ikindi ugarukaho, ukomoje ku cy'amafaranga. Hari abantu babumva bakavuga ati bari abantu ni abanyamitwe, bari abantu baba bashaka kuturya amafaranga. Wowe ni ikihe cyizere uha abantu ku buryo bakugana
bakavuga bati koko uyu muntu we ntabwo ari umunyamitwe. Ni irihe tandukaniro n'abo ngabo bitwa abanyamitwe? Itandukaniro rihari ni iringiri, ni uko abantu bagaruka hano kudushimira bakatuzanira ibyinshi byo kurya dukoresha, ibyinshi dukoresha byo kunywa hano mu rugo twifashisha mu buzima busanzwe, ibyinshi tubizanirwa n'abarwayi ariko tutarabibatumye, ahubwo kubera ko bishimye gusa twabafashije, noneho bakabituzana akavuga ati wamvuriye umusazi, wamvuye ntabasha gutera santima, nabasha kugira santima, nabasha gutera akabariro, wamvuriye umukobwa wanjye yaragumiwe, warakoze cyane ubwo rubatse urugo rumeze neza, wangaruriye umugabo yaragiye, undi ati nawe igifu cyanjye ntabwo naryaga ibiryo cyaratoranyaraga, ati najya kugira icyo mfata, ati noneho bikaba ikibazo gikomeye. Abo bose rero umva ko baza kudushimira hano, ngira ngo nuko nguko hari ngira ngo ikindi ugarukaho hari icyo ukomojeho, uravuga uti ngo abagabo cyangwa ngo abasore ngo bafite ngo igitsina gito. Mu bushakashatsi mperuka gusoma bwagaragaje ko hari abagabo n'abasore benshi cyane batishimira ingano y'igitsina cyabo. Ibyo bintu mu by'ukuri hari ikintu wabikoraho uretse byo kubeshya? Aho twabyita nkuko navuze ngo ku bantu bikinishije bikabagiraho ingaruka nyinshi, harimo n'igwingira ry'igitsina. Nanjye ubwanjye ahangaha hari hano mfite ibitabo, ngira ngo urabona nk'ibi bitabo biri ahangaha, ibitabo biri ahangaha byanditsemo imiti, nanjye mbyifashisha. Ni ibitabo by'abashakashatsi, harimo ibintu byinshi cyane bijyanye n'izo ndwara ndi kuvuga, zaba iz'igifu, iz'amara, abantu batabasha kwituma, abantu bafite ibintu bivugira mu nzu za mibe, umuntu ati nariye nanimaze kurya ibiryo cyangwa se nkutsomye ugatama, ndafuruta, ndi kubagura umubiri, ngira gute, iyo miti yose ndayifite. Ariko hano ibi bitabo mfite hari byinshi mbasha gukuramo, hano biba birimo. Hano haraho nanjye nasomye ubwanjye, nsanga harimo uburyo umuntu ashobora kwifashisha afite igitsina kigufiya kikiyongera, ariko bitari ukugikurura ngo kizi inyuma bakoresheje imbaraga, ahubwo bigakoreshwa ya miti y'ibimera, ya miti nyine dusanga amahanga muri ibi bitabo iba yarakoreshejwe neza, abantu bayizeye, kandi kikaba cyakiyongera, kikaba kirekire, kikiyongeraho nka santimetero 5-6 zingahe, kikazamuka kikigira hejuru. Birashoboka byose. Ariko ibyo bintu bishobora kumara, umuntu atekereza ko ari ibintu bishobora kumara imyaka. Wowe iyo miti utanga ituma byihuta? Ni ukuvuga ngo hano imiti yanjye kubera ko nyikoresheje igihe kinini, ni ukuvuga ngo ntago bishobora kurenza byibuze ibyumweru 2. Umuntu wakabije akaba yararembye, afite ikibazo gikomeye, ikibazo cyananiranye, ikibazo cyamuzengereje, ntabwo hani ibyumweru 2 ushobora kubimara utari wakira ibyo bintu byose uri gushaka. Ubu uri muzima, nta kibazo ufite, warakize, uri umuntu ukina, utembera, unezerewe, umeze neza nk'abandi, nta kibazo kindi. Turabona hano, wenda turaza kubyereka uretse ko binagaragara kuri kamera yacu, imiti itandukanye, imigiye yanditseho. Hari nk'aho ndi kubona ngo shi 13, ngo rara, rara za shi 12. Iyi miti uyikura he? Ni wowe se biriya niwe ubyandikaho? Ifite ubuhe buziranenge? Hano nkuko bivuga ko dufite imiti myinshi, ni myinshi koko, haragaragara iyi ngiyi, ariko hari ni utari bubashe kubona kuko hari nk'ibitse muri aya mabase twabasha kubonera ibikombe turi gutegura dushaka gushyiramo, hari n'ibitse mu mifuka nayo, hari n'ikozwe mu mazi nayo turi gutegura. Impamvu rero ubona byanditseho kuri hakabaho shi, hakabaho mba, hakabaho ma, hakabaho izo nyuguti uri kugenda ubona ariko utabasha gusobanukirwa, tuba twashatse ko abantu bose bataza kumenya iyo miti irimo imbere. Aba ari amabanga yacu y'akazi twifashisha kugira ngo twe tubashe kumenya ya miti irimo hariya. Ni myinshi rero nkuko wabibonye koko, nkuko abandi bari kubibona, ariko duvura hano indwara nyinshi. Kandi urambajije uti se iyo miti uyikura hehe, muyishaka hehe? Hano mu Rwanda imiti irahari rwose, ariko nkuko tudafite amashyamba kimeza cyane tubasha kujya kuyikuramo, ngewe mbasha kugenda nkajya kwishakira n'ahandi. Nuko ubu hateye ikibazo cyo gufunga imipaka kubera n'iki kibazo cya coronavirus, ariko imiti myinshi hano nyikura muri Kongo. Nk'ubu urabona nk'iki ngiki, ibi ngibi sinzi niba ubibona, biri ahangaha. Ibi nibyo bita mukuru, nk'ibi babyita mukuru urayibona. Ngira ngo ugiye kwituma nk'umuntu ngo ayishake ingana nk'iyi ngiyi ntabwo yapfa kuyibona. Iki rero ni iyo bita mukuru urayibona. Si nicyo gusa, urabona uruhu rw'uruziramire, n'uruhu rw'inzoka. Uri kurubona aha muri Kongo. Rero iyo ngeze muri Kongo cyangwa se nkajya muri Uganda,
ibi byose mbasha kubibona ku buryo bunyoroheye, kuko ho baracyafite ubutaka bunini, baracyafite umutungo kamere w'ubutaka, ku buryo ibintu byose washaka ushobora kubibona. Iyi miti rero yose muri kubona imwe nyikura ahangaha mu Rwanda, ariko nkakora n'ubushakashatsi nkajya no kwishakira hanze y'u Rwanda nkayizana nk'uko nawe uri kuyibona. Nk'ibi byose urabibona, nk'iki nicyo bita urutoni, nk'iki urakibona, iki ni urutoni, binsaba kujya kugishaka nkagikura iyo kure. Urabona usibye n'iki cy'urutoni, urabona nk'iki ngiki bakita inyemera. Ngira ngo wayigutuma mu Rwanda zibwo wayikura he, wajya muri pariki ze kujya kuyishakiramo. Ariko muri Kongo ho bafite ibintu byinshi, bafite imitungo kamere myinshi, ugenda rwose ugasanga abantu barabitunganyije barabifite, ukabizana kandi bikabasha kudufasha. Naho ngaho rero dukura ubwo bushobozi bw'iyo miti n'izo mbaraga. Si n'icyo gusa, nk'ubu urabona abantu bajya bavuga ngo umunanira. Nk'ubu urabona iki giti, iki nicyo bita umunanira. Usanga abantu bavuga bati uriya muntu yaratunaniye, yisize umunanira, yarawambaye, yagize dere nguyu umunanira. Si nicyo gusa rero, ubwo dufitemo hano muri ibi bikombe uri kubona aha, tuba dufitemo ibishishwa byabyo, tukagira ibibabi byabyo, tukagiramo n'imizi yabyo. Hano tuba tubifite. Ni ukuvuga ngo abantu bafite ibibazo by'uburwayi bwananiranye, twifashisha iyi miti nyine dufite ahangaha n'izo mbaraga, bikabasha kugenda neza nta kibazo kirimo. Dusoza iki kiganiro, hano turahabona impu z'inzoka, impu z'izindi nyamaswa tutazi. Ese iyo ugiye kuvura umuntu ibi bintu ntashobora kubibona, akavuga ati ntago hari mbona ari ubuvuzi bushobora kugira icyo bumarira, akagira ubwoba? Niko abantu bamwe bashobora kubibona, ariko nk'ababizi bakunda gusoma ibitabo, bakunda gukora ubushakashatsi, ntago babitindaho babyibazaho cyane. Kuko nk'uru ruhu rw'inzoka n'uruhu rw'ingwe, hano dufite n'uruhu rw'intare, ni ibintu byose bifite umumaro byo kwifashisha kandi bifasha n'abantu. Ni ukuvuga ngo nk'uru ruhu rw'inzoka turarwifashisha muri iyo miti y'imbaraga tumanza dufashisha abantu. Noneho ushobora kwibaza ese kuki habonetsemo inzoka mu bintu byo kuvura, kandi inzoka ishushanya shitani, bati ibyo bintu si abazimu mwatuzaniye. Ariko nujya gusoma na Bibiliya uzasanga ari ahantu Mose yayimanitse, abantu bayizera bayireba bagakira. Niyo mpamvu natwe tuyifite ahangaha rero, dufite ibanga ry'uru ruhu, dufite ibanga ry'iyo nzoka, ku buryo bifasha abantu bagakira bwa burwayi kwa muganga wa kizungu badashobora gukiza, tukabuvura bugakira burundu bitewe n'ubwo buryo twakoresheje batabasha gukoresha. Ariko umuntu ashobora kwibaza ati mu by'ukuri uruhu rw'inzoka rwaje ruteye uruhu rw'ingwe zaje zite, mu by'ukuri inkomoko yazo ni iyihe, zaturutse ku buryo ashobora kugira impungenge agatekereza ko uburyo byabonetse bushobora kuba buteye ubwoba ku buryo atakwizera ubuvuzi? Aho rero umbajije neza rwose. Wenda hari igihe dushobora kubivuga tukabyerekana hano, tukerekana izi mpu z'inyemera, tukerekana izi mpu z'intoni, izi mpu zindi zisanzwe z'ibindi bisimba. Noneho ugasanga abantu baravuze bati muri kwangiza ibidukikije, muri kugira gute. Ariko mu bihugu duturanye, ngira ngo bo baracyafite kugenda bakabona ibyo bintu, batagombye kuvuga ngo bangije ibidukikije, bangije igiti cy'umunanira, bangije inzoka, barayifashe, barayibaze, babonye uruhu barayiriye, cyangwa se bateza ingwe bayivanyeho uruhu, bayivanyemo ibindi bintu, cyangwa se bateza intare barayifashe, bayikuyeho uruhu, babonye amavuta yayo, kuko n'amavuta yayo hano menshi tuba tuyafite, ntabwo ushobora kuyarya ariko aravura ibindi bintu. Aho rero muri ibyo bihugu nakubwiye, muri Kongo, muri Uganda ndetse n'ahandi, tubasha kugenda tukabibona, kuko biba bihari rwose. Turabateguza tuti dushaka impu z'ingwe, dushaka impu z'inzoka, dushaka impu z'ibindi bisimba, tukagenda tukabihakura. Ariko hano iwacu mu Rwanda kubibona byo ni ikibazo, kuko ngira ngo biba nko mu maparike, kandi parike nanjye ubwagise nageramo, ngira ngo ntibinemewe gupfa kugenda ngo ube wafata ya nyamaswa. Ariko hanze y'igihugu cyacu hari ibihugu bigifite umwimerere w'ibintu byaho, bafite ibintu byinshi, bafite izo mpu, bafite izo nyamaswa, ku buryo kuzibona byo bitagorana, batanabihanira. Noneho twe tukabasha kubona bya bindi byose dushaka, ariko tubikuye aho ngaho, kuko iwacu hano twapfa kubibona. Mbere yuko dusoza, ibi bintu ubikomorahe ubuvuzi bwawe? Ibi bintu rero ngira ngo nk'uko mbajije ikibazo cyiza, mu muryango wacu hari ababikora, hari n'ababikoraga kera batakiriho, bisaziye, ariko uyu ni umurage gakondo
ndetse n'umurage mpabwa n'abasaza mu byo bita gucisha. Ni ukuvuga ngo mu muryango iwacu haracyarimo abantu bavura, haracyarimo abantu baragura, haracyarimo abantu bakoresha imiti gakondo cyane, ndetse n'ubu bakivura rwose, bakavura abarwayi bagakira, ndetse bakanaragura ukajyayo akakubwira ati ufite iki kibazo utagombye kumubaza ikindi kintu, nk'uko natwe hano ushobora kuza tukabireba ibibazo byawe ufite tukabibona tukabireba. Nuko nguko si nicyo gusa, mfite abasaza bafite imyaka nk'ijana na cumi n'ingahe, mfite n'abandi bafite imyaka za 80, ngira ngo abo nabo nzabazana hano baze nabo babaganirize, babahe ubuhamya uko babayeho, uko bavura, nuko badufashe natwe tukagera kuri urwo rwego. Abo basaza rero baravuze bati ibi bintu twebwe tugize imyaka myinshi dushobora no gupfa, reka tuguhe ubushobozi bw'iyi miti, ubushobozi bwo kugarura abagore bahukanye, abagabo bataye ingo, kubanisha batabana neza, ibyo bintu byose tuguhe guhagarika za nyabingi n'abazimu n'ibitega n'iki ukabikuraho, cyangwa se ukabiha abantu bagaterekera bakabandwa. Bampa bwa bushobozi rero aribyo bita gucisha, barabinsigira bamwe bari kugenda bapfa, ariko nuko nagiye mbona ubwo bushobozi bwose. Dusoza ni iki wabwira abantu bagukurikiye, bumvishe ibyo uvura, bumvishe ibikorwa byawe, ni iki wababwira, n'ubuhe butumwa wabaha? Ngira ngo rero icyo nabwira abantu bafite izo ndwara zananiranye, izo ndwara z'amara, abantu bituma rimwe mu kwezi, abantu bituma rimwe mu cyumweru, abantu bituma rimwe mu minsi 3, aho hano bafitiye imiti ikomeye rwose, baza hano tukabafasha. Kuko ni gukira ntabwo birenze icyumweru. Bantu boga amazi bakabigasaba kwishwa ratura, za mibe zibamereye nabi, wa muntu utoranya ibiryo ngo sinanywa imitsingi, ngo sinanywa byeri kubera cya kibazo cy'uburwayi afite, za mibe zaramuzengerera cyangwa se izindi nzoka. Ahangaha ni karibi wacu, babakobwa bagumiwe, babantu bafite ikibazo cy'igifu, igifu cyavuyeho ubwoya, dufite umuti hano tubaha, igifu kigakira kikaba kizima, umuntu akongera akaba muzima. Ngira ngo nababwira ngo ni karibi wacu hano, baze tubafashe, noneho babashe gukira uburwayi. Babantu nabo bafite ikibazo cy'ibitegano, abantu babyimbye amaguru atabasha gukora, amaguru atabasha kugenda, ngira ngo bazano tukabafasha. Abinaha gusa mu Rwanda, n'abandi bantu bari hanze y'igihugu nabo tubasha kubafasha, kuko dufite uburyo bwo kubagezaho imiti, cyangwa se tukaba twabafasha twifashiriza imbaraga bya bintu bibariho, byaba ari bitega cyangwa se za nyabingi zabakurikiranye, tukazibakiza bagakira burundu. Ngira ngo rero abatugana bashobora kuvuga bati twabasanga hehe? Ntabwo ari kure, ni mu mujyi wa Kigali, Nyamirambo. Ugeze mu mujyi wa Kigali ukagera Nyabugogo, ukavuga uti Nyamirambo kuri 40 ahitwa Sezike, aho niho dukorera ku musigiti wa Sezike. Uhageze uraza ukatubona rwose, ukavuga uti nshaka mu muganga Habinshuti Jean Pierre. Abantu baratuzi, ari abaturanyi, baba ari inzego z'ubuyobozi baratuzi. Uraza ukabaza rwose ukahagera, cyangwa se ukaduhamagara kuri telefone yacu, kuko nka MTN, abakoresha MTN dukoresha 0788 9382195. Iyo duhamagaye iyo nomero yisubiremo ntacyo, ni 0788 iyo nomero iba no kuri WhatsApp rwose, kandi ihoraho irakora. Uratwandikira ukadusuhuza, ukatubaza ibibazo ushaka, tukagusuzuma no kuri telefone, turagusuzuma tukamenya ikibazo ufite utagombye kwiriguza iwacu, cyangwa se kuko dushaka gufasha n'abantu waba uri na kure tukakohereza imiti ikakugeraho. Ngira ngo rero abatugana ni karibi wacu, baze bakire nk'uko abandi bari gukira, bere kuzagwa mu nsengero ngo bashaka ko ngo Yesu azabakiza, ngo Imana izabakirizamo, kandi imiti hari yo kubafasha bagakira n'iki Imana yayishyiriyeho nyine. Niyo mpamvu natwe tubifite ahangaha, nuko bifite umumaro, bigomba gufasha abantu. Ngira ngo ni karibi wacu rwose. Dusoza, umuntu ashobora kukumva uvuga uti mvura izi ndwara nyinshi zingana gutyo utanarondora ngo uvemo, ugasanga nyamara nawe hari indwara urwaye. Wowe nta ndwara ufite, umubiri wawe umeze neza ku buryo abantu banavuga bati koko wa muntu tuvura nawe nta kibazo afite kuko avura. Abanyarwanda bari abahanga. Hari umugani baciye uvuga ngo ujya gutera uburezi arabwimanza. Ni ukuvuga ngo rero hari naho nigize nsoma muri ibi bitabo, njya mbona ibitabo byinshi nkunze kubisoma, aho havuze ngo uyu mugombozi ari umwe n'inzoka ntiyigombore abamaze iki. Mbere yuko rero nkira bino binahagaragara, nkavuga ngo kugabanya urukundo rurenze, guhuza batandukanye, kuribwa n'igifu,
ibyo byose ngewe ubwanjye namanje kubyifasha mbere yuko manza kubifasha abandi. Ibyo byo kuvuga ngo gutera akabariro ngo kubipa ngo iminota 5 ingahe ibyo sinzi ko wowe rwose nta ubu wowe gutera akabariro bimeze bite? Nta kibazo kirimo nk'umuvuzi nyine warigomboye. Ni ukuvuga ngo ubu ari nk'ibishoboka nuko byajya gusa ni nko gukina porono kandi nabyo bigira amategeko abigenga, ariko ubwo mbaye nk'ubikora bikaba pratique atari ibintu byo kuvuga mu magambo gusa, wavuga uti koko nibyo urakaze. Ni ukuvuga ngo nta mudamu nta mukobwa twahura ngo avuge ngo aragenda ngo bitewe n'icyo kibazo. Ni ukuvuga ngo ntabwo yavuga ati umugabo nta kigenda akagusiga kigenda. Oya, ntabwo ibyo bishoboka. Ibyo ni ibintu ahubwo nshobora gufasha umuntu, niba ari umusheri wanjye, niba ari umudamu wanjye, cyangwa se nko niba nkoze n'ikosa nkajya ku ruhande, usibye ko ibyo ngibyo ntanabijyamo, ariko ngomba gufasha uwo mfashije. Niba turi mu gihe cyo gutera akabariro, mu gihe cyo kwishimisha, byibuza akarangiza nk'inshuro 3 cyangwa 4, nawe akishima akagera ku mwisho w'ibyishimo. Buriya abagabo bakunze gutera akabariro bakarangiza bakarangiza n'amasohora akaza, ariko n'abadamu nabo barayagira. Bo azaza gute? Biriya biba bije umugabo arangiza bikaza ni grise, ni imyanda ibigomba gusohoka ikava mu mubiri, ikava mu magufa, ikava mu mahuro y'amagufa. N'abadamu rero nayo bigomba gusohoka, ntibavuge ngo haraza amazi gusa ntihaza amavuta. Ni ukuvuga ngo n'umudamu nawe yarangije akagera kuri cya gikorwa cyo kurangiza nawe akishima, avuga n'amagambo menshi, karahira akagira gutaka kwemera n'ibintu akidoga. Icyo gihe rero abageze ku mwisho w'ibyishimo, ni ukuvuga ngo nawe bimutera kuruhuka, akagira akanyamuneza, akishima, agahorana umuneza, ndetse n'umubiri we akumva umeze neza. Dusoza ngira ngo utuganirize, utubwire ubuyobozi mukorana mute? Hari igihe twumva abantu bavuga umuntu ashobora no gushaka kuza akavuga ati sira muntu ntiyabakora yihisha ubuyobozi, ugasanga akora ibintu bitemewe, ejo najya ugasanga binambanye ibibazo. Ubuyobozi dukorana neza rwose nk'ibisanzwe, mu buryo bwo kubaka igihugu, mu buryo nk'umunyarwanda ukunda igihugu cyiwe. Dukorana neza nta kibazo kirimo rwose, kuko tugira icyo bita urugaga ruhagarariye abavuzi gakondo. Tugira inama rero, tukagira amahugurwa, tuba dufite n'ibyangombwa dukoresha bitwemerera kuba turi abavuzi gakondo. Aho ni mu nzego zo hejuru mbashije kuvuga ziduhagarariye, noneho mu nzego z'ubuyobozi zo hasi, aho ntuye, aho nkorera, ni ukuvuga ngo bo barabizi neza, bazi abantu maze kuvura muri quartier. Abaturage benshi bagize ibibazo barazana nkabafasha, ntagombye kubaka n'amafaranga, kuko n'abaturage bo muri quartier kugira ngo bazamenye bya bikorwa ngewe nkora, abenshi baje hano bacumbagira batabasha kugenda. Urugero ni nk'uwo musazi wapfumuraga amazu y'abantu hano muri quartier, urumva nawe ubwo aragenda avuga ati umuvuzi n'uyu, nta muntu utabizi. Rero birazamuka bikagera ku nzego zindi zo hejuru ko dukora neza, dukora n'inzego z'ubuyobozi neza, nta kibazo kindi kirimo. Turagushimiye cyane. Namwe mwakoze cyane, kandi kudusura ngira ngo nakagaruka ni karibu iwacu haragendwa na mahoro. Ni karibu, mwakoze cyane, mugire namwe mugire umunsi mwiza. Muze ndagira ngo tuganire amakuru y'iminsi. Amakuru ni meza. Murakomeye? Turaho. Tubasanze hano kwa Habinshuti Jean Paul, ni umuvuzi gakondo cyangwa se ni umupfumu? Abantu baba bivugira bati ni umupfumu, bimeze biti? Nubwo muhadusanze hano nyine ni umuganga turamuzi, ariko namwe nashakaga kugira ngo menye ese muri bane namwe muje kwivuza, kuko ntabwo napfa kuvuga ntazi uwo tuganira wari. Twebwe njewe ndi umunyamakuru w'ikinyamakuru Umubavu.com no Umubavu TV online. Twasuye Habinshuti kugira ngo turebe ubwo buvuzi bwe, ese avura iki, avura izihe ndwara, ese ubuvuzi bwe koko, mbese kugira ngo tumubaze ibintu akora niba ari ibintu byemewe bishobora kugirira abaturage akamaro. Ngira ngo niyo mpamvu twari twamusuye, tugusanze hano tugira ngo nawe tuganire utubwire ikikugenza. Murakoze cyane. Jewe nje hano sinarenze ko turi buhahurire, nkaje ndi nk'umuntu w'umugenzi ariko w'umushyitsi, kuko mu Kinyarwanda baraga ngo umuntu w'umushyitsi mbese yaje mu rugo rwawe. Ngo umushyitsi ni umugisha. Ni umugisha. Uru rugo rero nduje mu kubera ko ndwisanzuraho kubera akamaro rwangiriye. Uyu mugabo rero ni muganga, twebwe tumufata nka muganga
umuganga umuvuzi wa gakondo wa Kinyarwanda. uravuga uyu Habinshuti Jean Pierre. Jean Pierre twamenyanye namumenye muri 2008 ariko ntabwo yabaga hano, nabwo mbibonye ku ntuza ku byapa ngo hari umuvuzi witwa kanaka naye ndashakisha ngo ndebe uwo muntu ni muvuzi bwoko ki, avura ibiki n'ibiki. Nza kugenda turaganira, ntabwo yabaga hano, noneho tuganiriye ansobanura uko bimeze. Hari umurwayi nari mfite ariko atari umurwayi wanjye w'inshuti w'umukecuru, bari bararoze ibintu byirwa bimurya mu maguru, umubiri wose akishimagura ku buryo yafataga n'icyuma akagera ubwo yiharura n'icyuma bimurya, mbese yaravunaguritse ingingo zose. Ntabwo mwamujyanye kwa muganga se ngo bamuvure? Aho turavuga kwa muganga byari byarananiranye pe, yari yarivuje, urumva ntabwo wajya kugera aho ngaho utarivuje. Ariko naraje ndamubwira nti ko haba abavuzi ba gakondo, hakaba hari umuvuzi bandangiye uba hano hafi, sinakujyanayo. Icyo gihe wari umwari mutuye hehe uyu Habinshuti Jean Pierre yari he? Habinshuti Jean Pierre yari atuye mu mudugudu w'Akarekare, ubu ngubu niko bawita, ariko njyewe nari ntuye hano mu mudugudu w'Itaba. Hano n'ubundi ni mu mujyi wa Kigali. Hano mu mujyi wa Kigali. Noneho ubwo nza kujyanayo uwo mukecuru, aravuga ati ibi byose nshobora kubishobora, ati mvura indwara nyinshi, atujyana ahantu mu cyumba, atwereka imiti, adusobanurira uburyo avura. Koko ngize amahirwe uwo mukecuru aza kumuvura, umukecuru arakira. Rwose umukecuru n'ubu ngubu arahari, nawe yatanga ubuhamya kuko ibyo bintu byari byaramuzonze cyane. Nyuma yaho noneho kugira ngo mbone ko wenda atari ubwesikoro, kwa kundi bavuga ngo Imana nayo ikiza umuntu, ngo umuganga akabyitwaza, umugore wanjye yaje kujya kunda, ayimaraho iminsi 7 kandi bise biza atarabyara, ari ku Muhima. Nza kureba Habinshuti arambwira ati ahubwo waratinze, umuntu yanagupfana kandi mfite ubushobozi. Yampaye umuti, aragenda arambwira ati ntubyereke muganga, ugende nk'umuntu ugemuye, ubwire umurwaza aho umusige kunda, ubundi uhite wivirayo wizire. Nkimara kugera inahangaha bahise bampamagara bati umubyeyi arabyaye, ubu umwana afite imyaka 8. Nyuma yaho nanone hari umusore w'inshuti yanjye twabanaga, aba nk'umurwa ariko mufata nk'umwana wanjye, yari umunyabutare witwa Habana bashaka Gabriel. Aza gufatwa niba ari amashitani niba ari amarozi bamuroze, araza twarabanaga, akajya aragwana n'ibibambasa avuga ngo nabantu bari kurwana, agafata inguma agakubita ikibambasa ati ndabica ndagira gute. Yajyaga no gufunguza amabutike akavuga ati ni mu byuke babasahuye saa 8 z'ijoro, kandi mu byukuri nta gisambo gihari. Noneho naje kureba Habinshuti saa 8 z'ijoro, ndamubwira nti Habana ko agiye kudupfana bigende gute, yaranamuzi ibyo kwanza ni nayo mahirwe twageze. Ndamuzana, aravuga ati munzanire, atujyana ahantu mu cyumba, twereka imiti, hari imiti yamukoreye aramuha. Bucya umuhungu yorohewe yakize ari muzima, noneho abasha kuba yabaye iberege mbese. Atakirwana na bya bindi. Tukamubwira tutese abantu wakubitaga bagiye he? Ati ngiye nababonaga ariko ntabwo ndi kubona. Urumva none uri muzima? Ati ndi muzima. Ushobora kurya, kandi ubwo ntiyaryaga. Tumuha ibyo kurya ararya, umuhungu abarakize. Mubona umuntu arazanzahutse. Narazanzahutse pe. Ariko noneho nkabwira Habinshuti, ese nubwo turimo turwana ku muntu kugira ngo ubuzima bw'umuntu butaducika, ko nta bushobozi dufite, nawe kubibona ibyo tuzaguhigura tuzabikura he? Babyita ngo no guhigura. Kavuga ati ngewe icyo ndwana nacyo, reka manze ndebe ubuzima bw'abantu, ibindi bizaza nyuma. Kandi nanjye sinzi ukuntu yambwiye ati ngewe mba mbireba, niba ufite ubushobozi nkuvura nkurikije ubushobozi ufite, niba ntabwo aterega buriya uba waje namaze kubibona, kandi kuko mbona nibyo. Umuhungu yaramuvuye, ubu ni muzima. Nyuma yaho nanjye nje kurwara, ubwo maze kuvuza bose nanjye noneho ndahindukira ndarwara. Sinzi n'ibintu byari byamfashe, nanjye nararaga ntasinziriye, nkarara mbona abantu abazimu bose turi kumwe, abantu bapfuye bakera turi kumwe turimo tuganira. Ndaza ndabimutekereza, aravuga ati rero atubwo harimo abazimu, ati harimo imiterekero, kandi koko kera iwacu baraterekeraga. Noneho twebwe tuza muri ibi by'amadini byadutse nigira mu idini
rya kiliziya gatulika nigira mu byo gusenga, noneho bakambwira bati hari iby'abakurambere, ariko ngewe ibyo sinabyitaho, nigira mu by'abakurambere mu by'amadini. Noneho arambwira ati nibyo bigukurikirana nta kindi, niba iwanyu barigeze kubandwa bakaba barabandwaga, niba iwanyu baraterekeraga, akaba udacishamo na rimwe byibura ngo utahe ujye mu cyaro ukora ako gaseremoni wenda ugure n'agahene bakarya bakabaye, ati no gupfa ushobora gupfa. Kandi kuko nari ngiye gupfa pe, ko yarambwiye ati ese ko nta bushobozi ufite kandi ko bisaba ubushobozi burenze ndakuvuza iki? Ndavuga nti ngewe mbabarira, uri umuntu w'umugabo aho kugira ngo mbure ubuzima bwanjye, kandi uri umuntu w'umuturanyi kandi ubona nta bushobozi mfite, warame ubuzima bwanjye Imana yazamfasha nkazagira icyo nkugororera bihwanye n'ubushobozi bwanjye, ariko ubuzima bwanjye ntabubuze kandi wowe ufite imbaraga, nicyo gihe nawe Imana yazabikubaza. Aravuga ati nk'umuntu twabanye ntabwo nakwemera kupfa, reka nguhe umuti. Ampa umuti wo kujya gutera mu nzu, ampa umuti wo kwisiga, wo kujya noga buri gihe uko ngiye koga, umutara wuma. Mbona bya bintu byose bimvuyemo, nsigara ndi muzima, nkaryama ngasinzira, sinongere kurota ibyo bintu. Noneho dusimbutse gatoya tutavuze menshi, ubwo mbese nakunyuragamo muri makeya ubuzima nanyuzemo. Sinzi ukuntu uyu munsi natekereje, ndavuga nariko umuntu wangiriye akamaro, nubwo yamvuye nkaba nta bushobozi mfite, byibura mutera umugongo nanirwe no kumugira imbere, wenda ngo mutakambire mubwire nti rwose nta bushobozi mfite, ariko nanirwe no kumugera imbere, kuko nawe umuntu wagukoreye igikorwa nk'icyo ngicyo iyo utamugeze imbere aravuga ati wa muntu yankubye na zero. Ni muri ubu buryo munsanze hano, nagiye ngura aka gatoki, nta nsina dufite naho i Kigali, ntako naguze, ndavuga ntibyiburane kugera mu rugo nta kantu nzanye, ariko nizere ko nawe abimbabariramo nibwo bushobozi bwanjye, ariko byibura ntageze imbere y'umuntu n'urutwe gusa. Iruti nabonye nyine ntatererana umuntu wamvuye, wari urimo utwereka ati kiriya gitoki twereke nicyo wamuzaniye kugira ngo umushimire. Oya, ubundi mu muco wa Kinyarwanda niko nabyirutse mbyumva, kandi nanjye ndi mukuru, ntabwo wapfa kujya mu rugo rw'umuntu ngo upfe kugenda gusa. Kera wafataga igiseke ugafata igitoki nk'iki ngiki, waba ufite n'agahene ukakazitura kuko umuntu aba yarakugiriye akamaro, ariko ngewe nta bushobozi mfite. Ubwo mbashije kubona n'ubu abyakira uko abibonye, ahubwo ngewe icyo namusaba nk'umuntu w'umuvuzi, nta nk'umuti, noneho ibintu byiyongere, nanjye muri ibyo biziyongera, ntabwo ukore utere imbere ubundi uzamenya ntera imbere, abo bose banyirukankagaho izo nyatsi zose zabagaho ziveho, ubundi ntera imbere nanjye mushimire bitari ibingibi. Ariko abantu bashobora kubyumva bakavuga bati uyu musaza, ariko ngiye ku kigero cyanjye ndabona uri umusaza urakuze kandi nta musaza ubeshye. Ibi bintu tubwiye ni ukuri, Habinshuti Jean Pierre nibyo yagukoreye, niwe wakuvuye. Iyo nkubwiye ni ukuri, kutambaye ubusa ni ukuri rwose, nahagazeho, ntabwo nje kumutaka kubera ko ntacyo nje kumusaba hano, kandi n'ubu sinje nzi ko tugomba kuhahurira, ahubwo ni amahirwe kuba tuhahuriye. Nge birananshimishije cyane kumva igikorwa umuntu yankoreye tukaba duhuriye hano, kugira ngo wenda hazagira abandi bacyumva. Ni ibintu binshimishije, sinari nzi ko duhurira hano pe, ntiyanteguje ntiyageze gute, n'ubu naje nzi ko ntahamusanga, ariko ibyo nkubwiye ni ukuri, ntabwo ndi umusaza wo kubeshya. Abandi bazivugira ibyabo, ariko nge ndavuga ibyanjye ukuri kwanjye mpagazeho. Dusoza ikiganiro tugiranye, ni ubuhe butumwa waha abantu, nk'uko nahoze mubaza ntese kuko ibintu ukora ni ibintu bitanga icyizere ko abantu bashobora kukugana ntibagire ubwoba bati yaba ari umutekamitwe nk'uko bagenda babivuga, ni iki wabwira abantu bagukurikiye hano ku Mubavu TV? Wenda ibyo mwaganiriye byo simbizi kuko sinari ndi kumwe namwe, nta nubwo nari nzi ko muri kumwe, gusa ngewe ubuhamya natanga nuko hari ibintu abantu dupinga, tugapinga ubuvuzi bwa gakondo, kandi hari indwara nyinshi zidashobora kuvurwa no kwa muganga rwose, kandi abavuzi ba gakondo bakabikora. Nk'izo nda ziba zarazinzwe, ushobora kujya kwa muganga bakavuga bati umwana ntashobora kuvukana kukubaga,
kandi bashobora kukubaga ugahita upfa. Ariko abangaba bafite imiti yabo bakoresha, umwana akavuka nk'uko bisanzwe, umubyeyi ntagire ihungabana, umwana ntagire ikibazo. Ariko kwa kukubaga urumva hari ikintu ubutanye. Ni urugero mbese ntanze, hari n'ibindi, hari imiti badatanga, hari n'amatanga imiti yo kurya inyama. Kwa muganga niba ugiye uvuga uti sindya inyama rwose ndabihagararaho n'amaguru abiri, barakubwira bati n'inzoka, bakaguha imiti y'inzoka, ariko za nyama ushobora kutazirya, waravutse utazirya. Ariko ngewe icyo maze kubona cyo nuko hari abavuzi ba gakondo baguha umuti akaguha rimwe mu nyama, ubundi ukaba wahiga n'imbeba ukayirya ugasigara rwose, ugasigara ukunze inyama. Icyo nemera cyo ubamya ngomba gutanga kwa muganga, ntabwo dupinga ubuvuzi bwacu bwa kizungu, ariko n'ubuvuzi bwa kinyarwanda nabwo bugomba guhabwa agaciro rwose. Abavuzi gusa hari abesikoroka bakagenda bakabeshya, abo ngabo rero nibo bagomba gukurikiranwa. Eske kanaka ibyakora ni ukuri? Noneho nawe ukamenya ngo ndajya kumuvuza uyu n'uyu, ukamwivuzaho, ukaba wizeye sekirite yawe kwa kuvura, ukatakwizikoroka kugira ngo akurye amafaranga. Ariko abavuzi ba gakondo, ngewe icyo nashishikariza abantu nuko nabo bagomba guhabwa agaciro, tutirengagije ubuvuzi nanone bwa kizungu, kuko bose barunganirana. Ni ukuvuga ngo muri kwa kunganirana ni ukubungabunga ubuzima bw'abantu, aho umwe ananiwe undi akamwunganira, icyo umwe ashoboye undi akaba atagishoboye, bakunganirana, ubuzima bwacu bukagumya bugatera imbere. Turagushimiye cyane muze. Murakoze cyane.